Oya ntabwo nakubeshya n'ukuri. Nuse wambwira gute ko wakomeretse mu maso n'inda yanjye ikaba yaravuyemo gutya Linda? Ese igihe cyose gishizeho ushobora kuba warabuze n'uburyo wamenyesha uburyo wagize ikibazo nk'iki ngiki kurusha uko njyewe naje kukwihigira kugira ngo nze kumenya ko inda yanjye yaba yaravuyemo? Umutima wose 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 wuzuyemo cyose donc ibyumba byose by'umutima cyose yarabifashe kugira ngo umukobwa Sonia nkunda cyusa nkunda cyusa ubona igihe wahereye uvuga cyusa mutiyobe ko nkundana cyusa kuva kera inshuro zose usohokana nawe inshuro zose mbana nawe ariko mama mbabariwe tuza kumama nkaya